nakundi mata. Uradushaka hi. Uvuga irya nyuma mite mwicungiye kuko. Uvuga irya nyuma se mvuga irya nyuma ry'iki? Ibintu byose uri gukora menye ko kamera zestaye hano hano. Kandi nibyo uri gukora bari kukureba. Ndaje wamenyesha ko nebyo narindi gukora narindi kwigirisha. Ritse no mushiki wawe uri rugubeshya ngari mu bitaro. Kamera. Ari mu maboko ya Jesus. Kamera. Umushiki wanje? Winjiraga hano nibyo masozo kare wenyine z'ubwenge. Ndagira umenyeshe ko narindi kwigirisha ntabwo wabona rimfite. Kandi nibyo uri gukora byose bari kukureba akakanya. Umushiki wawe uri rugubeshya ngari mu bitaro. Ari mu maboko ya DD ubu tuvugana. We, umushiki wanje. Ubu tuvugana. Ukuntu batujojobeje n'imicyo mutangiye kunkina kamera mushiki wanjye preso ngo mujye kumenya uwo matayo wundi we none mushiki wanjye ari he mwafashe mushiki wanjye ari he ubwo rero warujuje gutera ubwoba umuntu ubwenge bwari bwiza butaza kumenywa na benshi ndabona igihe wahereye Reba ukuntu niga gushaka kunca amatwi ushaka kunca amaboko. Wari guca kimwe nawe umutwe bahita bawukura. Mushiki wanjye ari mu maboko yandi. Ari mu maboko ya Didi ubu tuvugana. Iriya mbwa musaza wawe. Imbwa ni wowe mata. Imbwa ni wowe. Ibeshya umpore hose. Nigize nabi se gute. Ariko nwaje gutwinjije aho mu katsura tukinyera mabye n'iki byose. Ntabuheruka. Shamba wari byo bintu bibenyibutse. Ako pa wari mbiye nikso. Uri mushito yabaye gute koko. Nicyo mu magari. Oya, nge ndashaka umubizi ukuri. Urabizure shiti yanjye. Mbabare mbwire. Wowe na mara uri na kantu karimo. Ahubwo nende kakuzabikora. Ariko Imana ishimwe n'ubwo ari icyo wivumburiye. Iyo ucunze neza ubona ukiri mu kibuga. Sinzi mba mbona hari ibintu byinshi bijya mbere nari kumva. Like, afite ibintu byinshi arimo aramisha namara nawe nkabona. Dave wawe wajyaga uguha time. Yarahindutse. Nawe ngira ngo urabibona. Ndabibona. Amasaha menshi wamubonagaho igihe cyinshi wamukeneragaho ubu ngubu bari kugira kuri mara wari ufite igihe kinini so usa naho rero uri kwiruka inyuma y'umuyaga gute se ese mu maso ntabwo ubona rero kigukunda sinamara gusa aba yifitiye imyanda byinshi mu iminsi ari kugenda atamu so afite abandi bakobwa Asi ni bisanzwe. Dave n'umusore mwiza n'umusore ufite amafaranga afite kila kintu afite ibintu byose bimwemerera kwiyambaza umukobwa ashaka. Ariko aritonda uretse uriya mukobwa w'inshinzi wagiye ku mushinga we ngiye iyo mico ngiye kuri Dave ntabwo nyizi pe. Ihangane bwana ariye kuri umusete. Nudakurira iyo bwabaga ngo ugarure Dave wawe uzakuraho. Cyangwa se n'ibintanga. Nanjye ndahari nakwitaho ntabirenze. Yarebura umugore w'umuryango. Dave ubyanze nanjye bishobora kuri. Ubu ntabiri ubyanze. Ikibazo ntabwo ngiye nkunda Dave, like. Nkunda Dave. Ukunda Dave. Ngiye gupfa.
Yeah, hand urukundo rubera rubera ikise. Raven sometimes hari ikigoryo. Uwo wakunze akaba yifitiye undakunda. Ukanga abantu bagukunda. Man, ye Dev ndamuzi. Dev aranyihanganira. Dev twacanye mu bintu byinshi. Dev arakwihanganira. Ubu ngubu bumeranye mute. Uracyamubona. Ahubwo ndi gushakana ikibazo kiri kugira ngo mfashe tugikure. Utandukana ntabwo ari cyo gisubizo. Ihangane aba ari busy kwamara rero. Nakubona yateye amazongera yombi. Ariko uramutse ukeneye umuntu kuba hafi. Ndahari ntari. Njye ntabwo nari nzi ko biriya bintu Dev yabinkora. N'ibintu byose twacanyemo. Akagiye gukunda kariya gakobwa. Ariko si ko uriya mukobwa yabaye ikibazo hano mu rugo. Ageze no muri relationship yanjye. Nanjye ubwanjye yarambangamiye namuhuje na Dev ntazi uburyo kuko bizagenda gutya. Mbona mufitiye impuhwe, keya nyinshi cyane. Nkabona umaze igihe utaza ndavuga ngo ujya wasanga byararangiye. Akunda kuza hariya cyane se. Mara se? Kandi tubana. Umwanya iminsi turabana. Ahubwo si yabwiye Dev ko ugiye kuza mu rugo arabikwemerera. Akubwira ko adahari kubera iki? Ese niyo mpamvu. Niyo mpamvu naje nkabona arimo aransubizayo. Kandi ibyo bintu ntabwo mbimuziho pe. Umukozi wanjye agukujeho nyine ni uko poje. Mbona mbwira ikintu cyo gukora ni ukuri ndahangayitse. Ikintu cyo gukora wihangayika abasore duhari niba Dev byanze amuhiye vipi za ubundi. Kuki wihambira ku bintu bitagukeneye? Uri ikiraro. Bikirara nkanjye. Ntabwo ibirara bibiri byajyana mbo bakesha ni ukuri mfasha n'ukuri ndababaye pe. Dev ntabwo namubura gutyo. Uriya mugabo apfuye ku mugabo wandi. Agiye noneho no kuri sheri wanjye koko. Mana ariko buriya njyewe nawe twahuze. Turaziranye turi ibibande twese. Ubundi wabaye ujya gukomeza gutuburana na Dev. Waretse Dev akigumanira n'uwo mwana n'undi kuganira. Wowe washeshe ni agasoro rindagiza katazi byinshi cyane. Ndabizi nawe. Ariko Dev niwe. Niwe wawe. Ubu ngubu no kurya byananiye no kuryama byananiye. Wowe kurya byanga. Erega Dev ndamukunda. Hari ibindi ushaka ntakihangane nyine aba yita kuri mana ntagaruka kuzamubona. Uriya mukobwa mana yanjye. Sinzi ikintu nzamukorera. Nicyo gituma wumvaga buri teka nk'ubusakusa mu mujyi. Kuko nabaga nikanga gusahaburira n'ibibazo. Mara hari ibintu byinshi ntabashe kukubwira. Ariko ubu umutima wanjye ndumva witeguye kubikubwira byose. Bariya abantu reba, uriya mugabo ni umugome, ni umwicanyi, aribyo ni we wishe isu. Iriya mitungo ubona badamarayemo bateretse amaso bagize gute? Ni iyacu batwambuye. Ubu rero Mara nturebe ngo ndarwaye, ngiye gukenyera nkomeze mpangane nabo kugeza ubwo imitungo yacu nyigaruye. Uye wirira wirira mwana wa, iki gihe ni icyo gukora tukagaruza ibyacu, ntabwo ari igihe cy'amarira. Nsigaye numva nyine. Wumva iki? Nakwiyahura. Kare. Kwiyahura ni ubugwari. N'ubugwari ahubwo reka turwane intambara yo kugaruza ibyacu. Ubu ndiyemeje nubwo uriye barwaye
hasi hejuru mpaka ibyacu tubigarushe. Ngoma ikintu utari guha agaciro. Niki he? Kumva umwana w'umukobwa afatwa ku ngufu buri munsi. Ninde ugufata ku ngufu? Ma. Ninde? Ninde mwana wa? Ninde? Ibyo nakubwiraga mu migani n'unyumve. Ntabwo namenye ibyo ari byo. Nyine. Komera. Ayiwe. Mbwira ninde ugufata ku ngufu? Amatayo. Eh. Dede yambwiye ko ngo yashakaga kumfata ku ngufu inshuro 40 ngo agahita ngo amaraso yanjye aha mushiki wiwe ngo kugira ngo angabeho. Rero mwana wa, niyo mpamvu buri teka wahoraga nkubuza kuza i Kigali kugira ngo batazagutangamo igitambo kuko bahoraga babigerageza. Mama bigeze nari kumujinya mfite. Oya oya ma ridi uko njyanye. Oya ntabwo utakiranye kigabo buri gihe kiri kumfata ku ngufu. Mana nyagasani komera. Oya ariko abantu mana naburaga umuntu ndirira. Birumvikana waburaga ubwira kandi iki kintu ntabwo ari icyo kubwira uwo ari we wese, cyane cyane kunikanga ko babimenye bakugirira nabi. Komera komera ariko ubu nige nabo bagenge. Ubu nta mikino mfite. Nzakoresha ibishoboka byose ku buryo imitungo yacu nongera kuyigarura. Ikindi kandi nabo bakaryozwa ibyo bakose bitari byiza kuri wowe. Icyaha ntigisaza wari ubizi. Bararamye barajaramye barateretse umugore wararenza akaguru ku kandi yirirwa yavuga ngo ibyo atunze byose ni ibyacu. Kandi komera, icy'ingenzi ni uko ugihumeka. I'm going to go to the house. Tukagenda tugashyira yo karisa ubundi ngigaciraho inshuro eshatu ubundi yamara guciraho tugakoraho igaragamba ryayo rimwe. Nabwo urabyemera? Nabyemeye. Okay. None ngo tukajya muri parike ngo inzoka ngo igaciraho ngo inshuro ngo hafi ngo eshatu hanyuma tuzagenda tubwira ngo inzoka ciraho tuzabigenza gute tutabimubajije? Nabimubajije arambwira ngo tuzagenda muri parike nitugerayo tugende nyine nk'abakerarugendo basanzwe ubundi tuyisabe tugende kuzisura ahantu ziba ziri. Noneho tuyifate iciriho rimwe iciriho kabiri ku nshuro gatatu dukoreho igaragamba rimwe ubundi turishyire kuri aya macanshwa izaba yaciriwe. Ibyo bintu wumva byashoboka cyane ariko uzi kuri akana koko? Ibyo bintu wumva byashoboka? Inzoka kugira ngo icire kereka wayikandagiye ikaba yajya gukikirwana ikagucira. Mbwira tuzagenda tuyifate ni turangize ngo ciraho ngo bizagenda gute? Kandi ziraba zitera imiti ibiteye imiti n'undi ntiyakurya wacungana nayo yamara gucira yacira bwa mbere yacira bwa kabiri kubanza ubwo bwa gatatu aribwo. Ariko wagize ngo ni ugucira gusa ni ukumva ngo ni ugucira
inzoka icira yagize ikibazo kandi noneho ishirayo iravundereza iravundereza none ibyo nyibyo ntago bishoboka amafaranga yange nayatangiye ubusa birashoboka ahubwo na cyane nuko isi icika intege ako nyimfite ikizere cyo inzoka tuzayibona oke ngaho uzageyo rero reka nguhereza amafaranga uzajya muri parike ugende ugeyo ugeyo wazashitse tukajya oya ngiye ngiye byo kwigera iyo nzoka ngo iraci reka nkwereke abapfumu ubundi nari nabikubwiye abapfumu iyo bishinze ukishinga ibyo bakubwiye wanagwa umva wanagwa rudaho ngiye bakazi narakiyemeje kandi ku munota wa nyuma bizarangira byose mbirangije mereza amafaranga ngenzaza byose nabyikore n'uri kuba kujyayo oke ntago ndabyumva ndayaguhaye mbwira ukuntu uzagenda uzi inzoka ahantu tuzirebera ziba zifunze ziri mu kintu mu kazira gutyo hariho n'icyaho na nibirahure nibirahure ukazirebera mu nkahari hanyuma uzabwira barinzi ti nimumfungurire ngende iyi nzoka icire yongere icire yongere icire uzabigenza gute ngiye nzagenda ngiye kuzisura nyine uzagenda ngiye kuzisura ukingura umuntu akazireba yego yewe ntago wakwinjiramo winjiramo hanyuma kugira ngo uyibwire ngo ni cire uzabigenza nta kintu na kimwe nzayibwira yubanje nzacungana nayo kuko ariko kazi kazaba kanjanye na kiri kizaba cyanjyana kereka nimba ugiye kwiberayo rero ugiye kwiberayo agasimba ni kazajya kaza uzacungana rwose nzamarayo ese uzi ko utanabibona ko yaciriye ubona ari utuntu twigize gutya gusa kandi nzabibona nzabicunga kandi nzabibona cyakora umwana wa mama reka nkubwire ni ukuri ko imana nawe wabaye nk'umusazi uziko bariya abapfumu wagira ngo cyangwa abo ngabo ntazi ngo batange imiti wagira ngo baraguhinduye bakugize ikindi kintu nta kintu na kimwe bampinduyeho ni wo muti bandangiye kandi nabashije n'umushiti wanjye nawambwira yuko iyo nzoka yaciraho uriya yakwikijije kugira ngo ugende ibyo bintu ntibishoboka birashoboka birashoboka bitakazi kizere ndaguhereza amafaranga mu gitondo ugende wirwarize n'ibizakubaho wirwarize nushaka ko yame nonaha ngenzaza nkuzanira igisubizo ubundi asare yirukanga ku musozi amara mara sawa amafaranga ndayagushakira sibyo ndayagushakira nyakuye mu gitondo ariko ntuzampamagara umbwira ngo bigenze gutya ntuza abarinzi nibagufata ntuzavuge ngo dore ngiye nzagaruka hano ngiye nzagaruka hano nkuze ni cyane cikaguritse ko mbona nta n'imyenda agira ni nzima ngiye nzagaruka hano nkuze ni igisubizo gira ushaka ukuntu ngonera amafaranga nzagaruka hano ngo nzangisubize ko agira ikarisi imwe wayibonye ute wayifashe ute wayibye ute wayimukuye mu byagenze ngiye ubona ubucakura mfite namucunze neza ndamucunga ndamucunga ikarisi yanyigeraho ndayijyana ubuse yambaye cyuntu yambaye ubusa ntabwo mbizi kazi kawe ngaho genda yewe we genda pe ibizakubaho ntuzampamagare pe nzaba nigaramiye usibye ko ntibicoboka uriya mupfumu yagira ngo akurye amafaranga yawe y'ubusa njyewe ahubwo ikimbabaje ni amafaranga natanze ngo inzoka izacireho rimwe icireho kabiri icire gatatu ubuse wayikura hehe Wavuye kwivuko uje gushaka ubuzima usani byoroshye ino turabwirirwa tukanaburara harigiye wahirwa umukinnyi udatsindwa wowe guza komeza usenga umutima nuje kure nyuma ya biyemera ibibazo biraza